nibyo koko twasabye Imana kandi ibyo twasabye yarabiduhaye yo gahoraho yikomera amashiyo hejuru. Ibyo twasabye yarabiduhaye, twarayisabye twumva, twarayitakambira tabara, yadufunguye amarembo. Twongeye kugaruka ku ruhimbi rw'Uwiteka Imana, twongeye kugaruka turaramya turahimbaza, twongeye kugaruka tuvuga izina ryayo, twongeye kugaruka turaterana. Ariko reka twongere dusabe mu mugambi wa Hamani Mwagagi umarweho, vuga ngo umarweho. Haleluya. Twongere dusenge umugambi wa korona umarweho, twongere dusenge covid imarweho, twongere dusenge uburiganya bwa Satani mumarweho, twongere dusenge ibyo Satani yibye bigarurwe. Haleluya. Ubusabane mu nzu y'Imana bugarurwe. Hari ibintu byinshi bitaragaruka bikiriyo. Twagiraga ibiterane bibuminga bishyushye bihagurutsa bibyutsa bigaruke, vuga ngo bigaruke. Tubikurikire nabyo tubigaruze, ibiterane bigaruke. Amacesha y'urubyiruko yabaga ahangaha kubera icyo utayakumbura uvuge ngo nayo agaruke mu izina rya Yesu. Haleluya. Bwa busabane bwabaga muri za korali, muri za worship, bya bitaramo bya bintu byakanguraga imitima yacu tukongera kwegerana n'Imana cyane, ibyo nabyo bigaruke. Ntabwo urimo kunyumva njyewe nirega. Haleluya. Haleluya. Dufite impamvu yo kugira ngo dukurikire, hari ibyacu bigomba kugaruka. Torero ry'Imana, ntunyurwe ibintu byawe byose bitagarutse. Bwoko bw'Imana, ntunyurwe ibintu byawe bitagarutse. Igitabo cya mbere cy'umuhanuzi Samweli n'umwe, ariko hariho igitabo cya mbere n'icya kabiri. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma igitabo cya mbere cya Samweli dukunda kuvuga ngo ni Samweli wa mbere, ngo ni Samweli wa kabiri, ariko kandi n'umwe, ntabwo ari ba Samweli babiri. Haleluya. Ahubwo ni igitabo cya mbere cya Samweli, ibice ni 30. Ni 30. Tugiye kugira icyo tuhiga. Murabizi ko Bibiliya tuyigiramo kubatubanjirije. Haleluya. Birimo amateka y'abatubanjirije kugendana n'Imana, gukorana n'Imana, gukorera Imana, kwizera Imana. Hari abatubanjirije muri uru rugendo, hanyuma hari ibyabanditsweho tugenda tubyigiraho. Na Bibiliya bivuga neza yuko ariyo mpamvu byanditswe kugira ngo bitwigishe. Haleluya. Ngo turebe abatubanjirije muri uru rugendo ibyo bahuye nabyo, uko babyitwayemo, twagira icyo tubigiraho. Haleluya. Kandi ntamina numva. Haleluya. Samweli wa mbere cyangwa igitabo cya mbere cya Samweli, tugiye kwigira muri iki gitabo cyangwa muri iki gice gusenga isengesho ryo kugarura ibyacu. Yesu ashimwe. Igihe tuza kuba tusoma ibi byanditswe, uze gutekereza ku byawe byanyazwe cyangwa byagucitse. Mwibuka yuko Satani yaje kwiba no kwica no kurimbura, niwo murimo we akora iteka, nta kindi ashinzwe. Yesu ashimwe cyane. Ndazina inshingano nyinshi afite. Satani inshingano ze zafite cyangwa se intego ze no kwiba no kwica no kurimbura. Yesu ashimwe. Igihe cyose aboneye umwanya akugira icyo akwambura, aragitwara, kandi agitwara atajenjeretse, arakirukankana vuba, kandi yakijyanye rwose ntabwo aba yakitije ngo azakigarure. Haleluya. Ahubwo aba agambiriye kugitwara burundu akagiherana. Yesu ashimwe cyane. Iyo abonye ko akunyaga ibyawe, arabikunyaga, byaba ari iby'ubuzima bwa buri munsi, byaba ari byo mu mwuka, we nta na kimwe rwose
kimurenga yagize amahirwe akagishyikira. Yesu ashimwe. Iyo ashaka gutwara umurimo, iyo ashyikiriye umurimo wawe arawujyana, iyo ashyikiriye amafaranga yawe arayatwara, ni ubutunzi ubwo. Iyo ashyikiriye inshuti zawe aragutandukanya n'azazitwara, iyo ashyikiriye abavandimwe bawe nabo arabajyana, iyo ashyikiriye abana bawe nabo arabajyana, ugasanga nta mwana n'umwe ufite kandi warabyaye, bose bakabawe bakajya mu bwami bwe. Amina. Iyo ashyikiriye umugabo wawe aramutwara, iyo ashyikiriye umugore wawe aramwirukankana, iyo ashyikiriye impano zawe yurangaye azigukuraho, amavuta yawe waruhiye, waharaniye, wasengeye, nayo arayatwara, nta kintu na kimwe atajyana. Yesu ashimwe. Buri kintu cyose aba ashaka kukigusahura kugira ngo ugere hantu utakaza ibyiringiro, ugata icyerekezo, noneho nawe ubwawe akaba yakujyana akakwica akanakurimbura. Yesu ashimwe. Abanza kukwiba ibintu byose. Amina. Turabanza kwigaho kubyo mu mwuka, kuby'ubuzima busanzwe tuzabivugaho icyumweru gitaha. Yesu ashimwe. Turabanza kwigaho ku buryo Satani atwiba ubutunzi bwacu bwo mu mwuka. Burya tugira ubutunzi bwo mu buryo bw'umwuka, tukagira n'ubutunzi bwo mu isi y'ibifatika. Haleluya. Kandi byose tubihabwa n'Imana, byose ni imigisha duhabwa n'Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka rero dusome, duhere ku murongo wa mbere, dusome hanyuma tugeze ku murongo wa 19. Tugiye gusoma buhagere neza, tutangirire rimwe. Ndimo ndababona abandi barahagera. Samuel, igitabo cya Samuel cya mbere ibice 30, abandi bahageze n'abandi bagiye kuhagera. Katube dusoma urahagera. Dusome Samuel wa mbere ibice 30, tarera ku murongo wa mbere. Utwa amagambo uravuga ngo Abameleki batwika Isikuragi, Dawidi adahari. Nuko Dawidi n'ingabo ze bagera Isikuragi ku munsi wa gatatu, basanga Abameleki bateye igihugu cy'Ikusi n'Isikuragi, batsinze Isikuragi bahatwitse. Banyaze abagore n'abari bariyo bose, abana bato n'abakuru, ntibagira uwo bica, ahubwo babanyaze barigendera. Dawidi n'ingabo ze bageze mu mudugudu basanga bawutwitse, kandi abagore n'abahungu babo n'abakobwa babo banyazwe. Dawidi nabo bari kumwe baherako batera hejuru bararira, barahogora bageza aho batakibasha kurira. Kandi abagore ba Dawidi bombi, Ahinowamu w'Umuyezeri na Abigayeli wari mukanabari w'i Karumeli, nabo bari banyazwe. Maze Dawidi arababara cyane, kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye. Abantu bose bari bafite agahinda, umuntu wese ababajwe n'abana be b'abahungu n'ab'abakobwa. Ariko Dawidi yikomereza ku Uwiteka Imana ye. Maze Dawidi abwira Abiyatari umutambyi mwene Ahimeleki ati, ndakwinginze zanira efodi hano. Nuko Abiyatari azanira Dawidi efodi. Dawidi aherako agisha Uwiteka inama ati, ninkurikira izo ngabo nzazifata. Aramusubiza ati, zikurikire, kuko utazabura kuzifata ukagarura byose. Nuko Dawidi n'ingabo ze 300 bari kumwe baragenda. Bageze ku kagezi Besori, abari basigaye inyuma batakaraho. Ariko Dawidi n'ingabo ze 400 barakomeza, izindi 200 zirasigara. Zari zirembye bituma zinanirwa kwambuka akagezi Besori. Hanyuma basanga umunyegiputa ku gasozi, bamuzanira Dawidi, bamuha umutsima ararya, bamuha n'amazi yo kunywa, kandi bamuha n'igice cy'umubumbe w'imbuto z'umutini n'amasera 2 y'inzabibu zumye. Amaze kurya asubiza umutima mu nda, kuko yari amaze iminsi 3 n'amajoro 3 atarya atanywa. Dawidi aramubaza ati, uri umugaragu wande kandi uturutse he? Nawe aramusubiza ati,
ndi umuhungu w'umunyegiputa, umugaragu w'umwameleki. Maze iminsi 3 databuja antaye kuko nari ndwaye. Twari twateye igihugu cya Bakereti cy'ikusi n'icy'abayuda n'ikusi mu bwa Karebu dutwika Isikurayi. Dawidi aramusubiza ati, wanjye imbere ukangeza muri izo ngabo? Aramusubiza ati, ndahira Imana ko utazanyica cyangwa ko utazantanga ukama databuja mbone kukugeza muri izo ngabo. Nuko aramumanukana, basanga bagandaje barya banywa, bishimira iminyago myinshi bakuye mu gihugu cy'Abafilisitiya no mu cy'Abayuda. Dawidi ahera ko arabica uhereye mu rukerera ukageza ku mugoroba w'undi munsi. Ntiharokoka n'umwe keretse abahungu 400 binaguriye ku ngamiya zabo bagahunga. Dawidi agarura ibyo Abameleki bari banyaze byose, atangira abagore be bombi. Ntibagira ikintu babura, ari gito ari kinini, ari abana b'abahungu cyangwa abakobwa, haba na kimwe cyo mu minyago cyangwa ikintu cyose bari banyazwe. Dawidi abigarura byose. Haleluya. Ngira ngo mwese iyi nkuru murayisomye muri Bibiliya zanyu. Amina. Haleluya. Dawidi yagabweho igitero. Haleluya. Igihugu cye aho yari hagabwe igitero, ngira ngo nawe yari yagiye ku rugamba cyangwa yari mu zindi gahunda, atashye asanga urugo rwe n'abaturage n'abandi bantu banyazwe. Abagore babo, abana babo, abana b'abahungu, abakobwa, abatoya, abakuru n'imitungo yose byanyazwe. Yesu ashimwe. Amina. Ngo bararira ngo barahira barahogora, ngo bageze aho batagishobora guhumeka. Ariko Dawidi ngo yikomereza ku Uwiteka. Amina. Haleluya. Haleluya. Ngo yikomereza ku Mana, arasenga abaza Imana ati, Mana nkurikire bariya abantu. Uwiteka aramubwira ati, bakurikire. Yesu ashimwe cyane. Ati, bakurikire humura uzagarura ibyawe. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Numvira ijambo ririmo kumpumuriza. Haleluya. Oh, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ati, bakurikire. Ngo Dawidi arahaguruka n'ingabo ze bakurikira abanzi babo. Ariko mwene data, wenda tutarakurikira, bano bantu babanjije kurira ngo bararira barahogora. Nibyo koko nawe urarira, ariko amarira urira urayatura nde? Amina. Bano bantu barariraga ariko badafite icyerekezo, ariko Dawidi aza kubarusha kurira yerekeje ku Mana. Ngo yikomereza ku Uwiteka abaza Imana. Abwira umukozi w'Imana ati, nzanira efodi. Efodi nyango ndumva ari igikoresho cyo bakoreshaga mu buryo bwo gusenga no gutambira Imana no kugira ngo begere Imana. Iba cyari igicurangisho, ndaza kubikurikirana nimenye neza efodi urwo rurimi rwarirwo. Yesu ashimwe. Ngo abaza Imana ati, Uwiteka nkurikira aba bantu, urabana nanjye. Imana yamwita, genda humura bakurikire uragarura ibyawe. Yesu ashimwe cyane. Amina. Bari abantu bandi nabo bagomba gukurikira Dawidi. Buri muntu yagize yerekwa, abandi barakurikira. Haleluya. Iyo umuntu avuganye n'Imana abandi barakurikira. Dukeneye ko baho umuntu ufite amakuru. Ariko uyu munsi mfite amakuru. Haleluya. Mfite amakuru. Ndagira ngo nkuha amakuru mashya. Ndagira ngo nkubwire ngo kurikira. Ngwino dukurikire. Turagarura buri kintu cyose cyo Satani yambuye itorero. Haleluya. Reka dukurikire. Reka duhaguruke dukurikire. Reka kwicara ibyawe byaragiye ariko uratuje. Nakubwiye ngo reka tubanze tugarure ibyo mu mwuka. N'ibyo mu isi bifatika nabyo biragaruka. Buri ibyo mu isi y'umwuka iyo byaje, ibyo mu isi bifatika byo ntago bijya bitinda. Haleluya. Ibyo mu isi bidafatika yo mu mwuka kuko bitagaragarira amaso, hari n'igihe utamenya yuko byagiye kandi byaragiye. Yesu ashimwe. Hari n'igihe utabyitaho yuko wanyazwe kandi waranyazwe.
Yesu ashimwe. Niba utagifite kwizera nk'uko wagiraga, waranyazwe. Niba utakigira urukundo nk'urwo wari ufite, waranyazwe. Niba utagifite amasengesho nk'ayo wagiraga, waranyazwe. Niba utakigira amayerekwa wagiraga, hari ukunyagwa. Haleluya, haleluya. Niba utakigira ubwitange wahoranye, hari ukunyagwa. Niba utagikitwararika ku gukiranuka cyane, hari ukunyagwa. Itorero ry'Imana, reka turebe ibyo twanyazwe, tubikurikire, tubigarure. Haleluya. Birashoboka ko tubigarura. Niba utakinezerwa, ukaba utagifite umunezero uhagije mu buzima bwawe, wahoraga unezerewe ukanezeza abantu, bikaba byaragucitse, waranyazwe. Ntabwo nitayeho, nta nubwo nzi inzira Satani yakoresheje kugira ngo agire icyo akunyaga, ariko hari uburyo Satani atugabaho ibitero kugira ngo atunyage ibyacu, kugira ngo adusige dukennye. Amina. Adusige ibihere, adusige ubusa. Ariko Mwuka w'Imana aravugana natwe ngo kurikira, uragarura ibyawe. Kurikira, uragarura ibyawe. Kurikira, senga, ongera wegera Imana. Ongera usenge. Inzira tunyuramo kugira ngo tugarure ibyacu murayizi, ni inzira yo gusenga. Haleluya. Inzira tunyuramo kugira ngo twongere twambure Satani ibyacu, ni inzira y'amasengesho. Ni inzira yo kwambara imbaraga z'amasengesho. Ni inzira yo kongera kwitanga. Ni inzira yo kongera kwegera Imana. Bene data, natwe turi abantu kimwe na bene data abo ngabo. Yesu ashimwe cyane. Natwe turi abantu na Kristo Satani yamugabyeho igitero. Ntabwo turi kure cyane aho Satani atageze ibitero. Yesu ashimwe. Ariko kandi ntabwo turi kure cyane ku buryo Imana itadutabara. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Isuzume inshuti yanjye, itorero ry'Imana, dukurikire, tugarure ibyacu. Amina. Tugarure ibyacu. Tugarure kwa guhirimbana twahoranye mu mitima yacu. Yesu ashimwe. Satani akwambura icyiza akagusigira, akwambura iki giciro akagusigira kitari cy'igiciro. Amina. Akwambura amateraniro ya buri munsi akaguha iteraniro rimwe. Turagarura n'amateraniro yacu ya buri munsi. Vuga ngo turagarura amateraniro yacu ya buri munsi mu izina rya Yesu. Na buriya ni ubutunzi twambariragamo imbaraga buri munsi, ntiducogore. Aho uhugukiye uvuye mu mirimo ukaza gusenga, ukongera ugahemburwa, ukagenda wuzuye izindi imbaraga. Yesu ashimwe cyane. Turagarura n'ibi byicaro bitarimo abantu, byongere byicarwemo n'abantu mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Urabona ukuntu bimeze? Urabona ukuntu bimeze? Yesu ashimwe cyane. Amina. Ariko amaso yawe yo mu mwuka wese, ariko hindukira urebe hirya urebe n'ihino, urebe ko hari ikintu Satani yatwaye. Erega uwicaraga aho ngaho hagati yawe n'iyo ntebe yaragiye. Yesu ashimwe cyane. Agomba kuhicara. Erega umurongo wajyaga hagati y'iyo mirongo waragiye. Nawe ugomba kugaruka mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi menshi. Esther arasenga. Erega twigire ku batubanjije uburyo basengaga. Arasenga abanana n'umwami, amubwira ibyo ari ku mutima we byose, ariko arongera arasenga. Vuga ngo ariko arongera arasenga. Haleluya. Mu bice 8 n'umurongo wa 3 arongera arasenga. Arongera aratakamba, aririra Imana imbere y'umwami. Ngo umwami arambaza ati, kandi se Esther umwamikazi n'iki kikuriza ko ibyo wansabye nabiguhaye? Ko wansabye ko amateraniro agaruka, insengero zigafunguka, kandi n'icyo uririra? Urarizwa n'iki? Ko wansabye ko urusengero rufungurwa rwarafunguwe? Ko wansabye ko amasaha yo gusenga yiyongera akaba yiyongereye? Ko wansabye ko korali zirimba zikaba ziririmba? Ko wansabye ko abacuranzi bagaruka ku gituti bakaba bagarutse? Ko wansabye ko ibintu ko mwongera gusubira muransaba iki? Ngo Esther aravuga ati, kiracyahari mwene data, kiracyahari. Aravuga ati, ngewe icyo nsaba umwami, niba mutomyeho akaba nyumva umugambi wa Hamani umwagagi
umarweho mu izina rya Yesu. Haleluya. Nya ufite amatwi yumva icyo umwuka avuga. Amina. Haleluya. Nibyo koko twasabye Imana, kandi ibyo twasabye yarabiduhaye yo gahoraho. Yikomera amashiyo hejuru. Ibyo twasabye yarabiduhaye, twarayisabye twumva, twarayitakambira tabara, yadufunguriye amarembo. Twongeye kugaruka ku ruhimbi rw'Uwiteka Imana, twongeye kugaruka turaramya turahimbaza, twongeye kugaruka tuvuga izina ryayo, twongeye kugaruka turaterana. Ariko reka twongere dusabe umugambi wa Hamani Umwagagi umarweho. Vuga ngo umarweho. Haleluya. Twongere dusenge umugambi wa korona umarweho. Twongere dusenge covid imarweho. Twongere dusenge uburiganya bwa Satani mumarweho. Twongere dusenge ibyo Satani yibye bigarurwe. Haleluya. Ubusabane mu nzu y'Imana bugarurwe. Hari ibintu byinshi bitaragaruka bikiriyo. Twagiraga ibiterane bibuminga bishyushye, bihagurutsa, bibyutsa, bigaruke. Vuga ngo bigaruke. Tubikurikire nabyo tubigaruse, ibiterane bigaruke. Amacesha y'urubyiruko yabaga ahangaha kubera icyo utayakumbura, uvuge ngo nayo agaruke mu izina rya Yesu. Haleluya. Bwa busabane bwabaga muri za korali, muri za worship, bya bitaramo, bya bintu byakanguraga imitima yacu, tukongera kwegerana n'Imana cyane. Ibyo nabyo bigaruke. Ntabwo urimo kunyumva ngewe ndirega. Haleluya. Haleluya. Dufite impamvu yo kugira ngo dukurikire. Hari ibyacu bigomba kugaruka. Torero ry'Imana, ntunyurwe ibintu byawe byose bitagarutse. Bwoko bw'Imana, ntunyurwe ibintu byawe bitagarutse. Yesu ashimwe cyane. Ibintu byawe bigaruke. Byaranyazwe. Umubi yarabinyaze, umwanzi yarabinyaze, umwameleki yarabinyaze. Umwameleki yari yanyaze urugo rwa Dawidi, urugo rw'umwami, urugo rw'umugaragu w'Imana, n'abantu be, n'ibintu bye, n'abaturage. Ariko Dawidi warakurikira. Yesu ashimwe cyane. Umurongo wa 18 wa 19 uravuga ngo ibintu byose arabigarura. Ibintu byose arabigarura. Amina. Amen. Abanzi b'igihugu abagiraho ububasha, arabica, ngo arabamara cyesa abahunze. Haleluya. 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 Hari imizima igomba gupfa, hari imibereho igomba gupfa, hari gahunda zigomba gupfa, hari imikorere ya Satani igomba gupfa. Yesu ashimwe cyane. Ngo badapfuye barahunga. Amina. Hari imizima igomba gupfa, hari ibitero biteye itorero bigomba gupfa. Abana b'Imana muhaguruke dukurikire. Muhaguruke twongere dusenge. Muhaguruke twongere dutere intambwe. Muhaguruke duharanire kugira ikintu tugarura. Mana ishimwe. Ariko rimo aranyumva ko ndimo kuvuga nkumva nkurura abantu bari kuri. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mwarabakurikira, akurikira inzira banyuzemo. Imana imuhuza n'umuntu, umubwira gahunda zose uko zimeze. Kamubwira iyo wahagurutse gushaka Imana, iyo wahagurutse gukurikira Imana, iyo wahagurutse mu nzira z'Uwiteka, iyo wahagurutse uri mu nzira y'ukuri, Imana iguhuza no gutabara, iguhuza na marayika ugomba guhura nawe, iguhuza n'umugisha ugomba guhura nawe, iguhuza no kwambika imbaraga, iguhuza no kuyobora, iguhuza no gushyigikira, iguhuza no gufata amaboko. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Muri abo bantu hari umuntu wari wananiwe, yarwariye mu rugamba, bamusiga aho ngaho baragenda. Dawidi n'ingabo ze bamusanga aryamye ahantu yenda gupfa, ngo baramugaburira. Aho naho hari inyigisho. Yesu ashimwe. Baramugaburira arahembuka, baramubaza ati wowe uri wo mu bande? Arabwira ati ndi umugaragu w'Abameleki, ariko ndi umunyegiputa. Ase watubwiye abo bantu watujyanye? Ati muranze mundahire ko mutanyica cyane muntange. Bamwe bati humura ntacyo tugutwara, uzagumana natwe. Muzemba cyane ngo bajye imbere, abageza aho iminyago yabo iri, aho abantu babo bari, aho ibintu byabo biri, aho ubutunzi bwabo buri, aho ibyanyazwe byabo biri. Ngo Dawidi arabirwanirira, arabigarura byose. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Birashoboka ko buri cyanyazwe cyagaruka,
birashoboka ko ibihe byacu byiza byagaruka byose. Birashoboka ko ibiterane by'ububyutse byagaruka, itorero rikongera rikagira ubuzima. Birashoboka ko wakongera ugasabana n'Imana. Birashoboka ko ubuzima bwakongera kubaho kw'Imana kwakongera kukagaragara mu nzu y'Uwiteka. Haleluya, haleluya, haleluya. Birashoboka ko iyi myanya yasiba. Amina. Ngira ngo iyo ureba harimo iyi mihanda nk'imeze nk'iya train, wagira ngo ni ubusirimu. Yesu ashimwe cyane. Wagira ngo ni ubusirimu. Iyo ubona udakora kuri mugenzi we ntagukoreho, wagira ngo ni ugusirimuka. Yesu ashimwe cyane. Amina. Ariko nukunyagwa, hari ibyanyazwe, hari ukuntu twasabanaga ukiyumvamo umuntu akakwiyumvamo. Hari ukuntu twagiraga amanama, tukagira amasengesho, tukagira ibihe byo guhura, tukagira ibihe byo guhuza, tukagira ibihe byo guhuza urugwiro, tukagira ibihe byo kuganira bihagije, tukagira ibihe byo gusenga bihagije, tukagira ibiterane byihagije, tukiyumvanamo, tukaba umwe. Ibyo byose Satani yarabitwaye. Vuga ngo biragaruka mu izina rya Yesu. Haleluya. Niyo wabona umusore ushaka kurambagiza umukobwa yambaye agapfukamunwa, ntabwo wamureba neza. Yesu ashimwe cyane. Ushaka kumureba kuri tayi ukabona ni sawa, ukamureba rwose amaguru ukabona ni meza, ariko ntabwo ubizi ko yakutse amenyo cyangwa haleluya, haleluya. Ntabwo ubizi niba afite amenyo yose, ntabwo ubizi niba yarasadutse hano, ntabwo wabimenya. Ibyo byose ni uburiganya bwa Satani. Amina, haleluya. Kankubwire ngo buri buriganya bwa Satani bwose bugomba gukurwaho mu izina rya Yesu. Niyo waba ufite ijwi urepeta cyangwa urepetesha, ariko urepetesha wambaye agapfukamunwa, ntabwo ijwi rishobora kugenda neza. Yesu ashimwe cyane. Amina. Ariko murimo muranyumva? Ariko hari umuntu unyumva hano? Hari umuntu unyumva? Haleluya. Kuba Satani adutwaza igitugu adusunika kugira ngo ibintu byose tuzajya tubikorera ku ikoranabuhanga, wagira ngo ni ubusirimu, ariko ni uburiganya mwene data. Dushaka gukora inama tukayikorera ku ikoranabuhanga, ariko se telefone incitse ikikubita hasi, inama sinaba nyivuyemo, nayikomeza se? Byaba birangiriye aho ngaho. Niba ari ugusenga tugasengera ku ikoranabuhanga, tugasengera kuri YouTube cyangwa kuri WhatsApp cyangwa ku rundi rubuga urwo ari rwo rwose tuba twahisemo, cyangwa Zoom, ariko se telefone yanjye igize ikibazo, sinaba mvuye mu materaniro burundu. Bene data, hari ibintu tugomba kurakarira, tukabyanga, tukabirwanya. Ntabwo nanze gusengera ku ikoranabuhanga no kuba twabwiriza ku ikoranabuhanga, turanabisangamo. Za radio na televiziyo byose ni ikoranabuhanga, bihoraho. Ariko ibihe byo guterana bigomba nabyo kuhoraho mu izina rya Yesu. Koko byo bifite umwihariko wabyo. Nta wundi udafite telefone, nta wundi udafite computer, nta wundi udafite telefone y'imbaraga ibishoboye, nta wundi udafite mega araza mu iteraniro. Yesu ashimwe. Kandi n'ubifite akaza nabwo afashwa kurushaho. Iyo usenga ukurikira ijambo ry'Imana, ureba n'urivuga uhibereye, ufashwa 90%. Ushaka no gufashwa 100%. Ntushaka kujya hasi ya 70% gufashwa. Ariko iyo ufashwa utareba uvuga ni 30%. Kandi nabwo wabashyizemo imbaraga nyinshi ku 100%. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Kandi biriya bintu ni ibintu bishobora kugucika mu kanya gatoya. Network ishobora kuvaho, mega zishobora kugushyiraho, icyo gikoresho cyawe gishobora gupfa, kimwe no gushaka kubura uwo mwanya. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko bene data, reka dukurikire ibyacu byo Satani yatunyaze, tubigaruze kandi tubihishurirwe, twe kwakira kaje. Hari ibyo tudashobora gupfa kwakira. Amina. Hari ububasha twahawe, tubukoreshe. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya tubwira ngo twirukane Satani nawe azagira ate? Azaduhunga.
urwandiko rwa Yakobo ibice 8:8 karindwi n'uwa 9. Yesu ashimwe cyane. Mwirukane Satani nawe azabahunga. Haleluya. Iyo utamwirukanye nta hajya, warakomeza akagusahura, buri kintu akagitwara, kwizera akakujyana. Muri iki gihe turimo abantu benshi batakaje kwizera, abantu benshi batakaje ibyiringiro, abantu benshi batakaje amasengesho, abantu benshi batakaje ibihe byo kubana n'Imana, abantu benshi batandukanye n'ijambo ry'Imana, abantu benshi ijambo ry'Imana baryumva nk'ayandi magambo, ntabwo bakiryakira mu buremere bwaryo nk'ijambo ry'Imana. Uko nako n'ukwibwa n'ugusahurwa. Yesu ashimwe cyane. Abantu benshi bamaze kujya gufata agakiza ko mu gisirimu kaka moderne karaho ko kuba nk'akadini, ibintu byo gusenga gusirimutse kuraho. Yesu ashimwe. Amina. Ko kutajya mu ijambo ry'Imana ngo barisesengure baryumve, barihagararemo barigenderemo, ahubwo bakaba bari aho hejuru. Yesu ashimwe cyane. Uko nako n'ugusahurwa. Kuba abantu batabona umwanya kugira ngo bicare bige ijambo ry'Imana, bamenye icyo ijambo rivuga. Niyo mpamvu reba kino gihe divorce mu bana b'Imana ntabwo ari ibintu bikomeye rwose. Umuntu ni ukumuryaho urwaraho gatoya akagenda agasaba divorce. Yesu ashimwe cyane. Ni ukwitsamuraho gato umuntu agasaba divorce. Kubera yuko Satani arimo aratugenda dusahuramo gutinya Imana, gutinya ijambo ry'Imana, kubaha Imana, kubaha ijambo ryayo, agenda asahura ibyanditswe mu mitima y'abantu, abasigira idini. Idini uzi icyo ari cyo? Ni ukuba mu bintu byo kwizera biraho, ari nta jambo, ari nta kuri, ari nta mwuka wera, ari nta mbaraga z'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Wemeye. Yesu ashimwe. Amen. Ariko ari nta kuri, ari nta kumenya Imana, ari nta kuyitinya, ari nta kuyubaha. Niyo mpamvu rero abantu gukora amadivorce ni buri munsi. Ubungubu intambwe yindi igiye kuzagerwaho nuko abantu bagiye gutangira kwishakira abahungu bagenzi babo n'abakobwa bagenzi babo nk'uko biri no mu bindi bihugu. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Kubera yuko Satani agenda asahura ibizima, azana ibipfuye, ntatuma ubona ko hari icyo yagutwaye. Yesu ashimwe. Haleluya. Adamu na Eva bamaze gucumura, ubwiza bw'Imana bubavuyeho, Satani yabagiriye inama. Yesu ashimwe. Urumva? Barihisha. Bakibwira ngo bihishe Imana, kandi Imana nabwira bareba. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo baragenda barema badoda ibicocero, ibibabi by'ibiti n'ibiki byose barambara bakinga ku bwambure bwabo. Yesu ashimye cyane. Nuko Satani akora, akwambura ubwiza bw'Imana akakwambika ibicocero, akwambura amasengesho, akahita guha igishyirahamwe ujyamo mu bihe byo gusenga. Abantu benshi mu bihe byo gusenga baba bagiye mu nama z'amashyirahamwe, mu ibina bikoteza amafaranga. Yesu ashimwe. Nk'izi saha ngo inama zirarimbanyije, barimo gukoteza amafaranga, kandi nyamara banabikoze na nimugoroba basenze babona ayo mafaranga. Yesu ashimwe. Amen. Babikoze n'undi munsi babona ayo mafaranga. Amina. Amen. Ubu aya masaha benshi bari mu nama z'akazi. Iyo benshi usenze Imana ikakugira umuntu ukabona akazi, Satani naguterera akavuga ati hano mu kazi rero habamo n'ishyirahamwe, ugiyemo ushyiremo imigabane uzatera imbere vuba. Nuko ugasanga abantu barimo bose ntibasenga, bahubwiye bati ku cyumweru saa 3 tuzadufite inama, ukabura sibye. Ku cyumweru gitahe bakaba bafite yindi, ukabura sibye. Ku gitaha bakaba bafite uwo bazajya guhemba wo mwishyirahamwe, ku kindi bakaba bafite uwo bazajya gusura wakoze ubukwe. Nuko mugabo ramwirwa serera akwambura ubwiza bw'Imana akakwandika ibicucu. Haleluya. Haleluya. Mani habwe icyubahiro. Mani habwe icyubahiro.
bantu b'Imana tube maso, reka dukurikire ibyacu tubigaruze. Mbere na mbere Imana. Haleluya. Mbere na mbere Imana. Wigira ikintu ushyira mu mwanya w'Imana, Satani arabakuriganyije, arabakurushije ubwenge. Wigira ikintu usimbuza amateraniro, iyo nama wumva ikubwira. Yesu ashimwe cyane. Nubwo byaba ari ibiraka bishyushye, byihorere, hari umugisha w'Imana itanga, ntabwo uvanga n'umubabaro, ntabwo uvanga n'imivumo, ntabwo uvanga n'ibicocero. Haleluya. Wuzuye ubwiza bw'Imana, wuzuye igitinyiro cy'Uwiteka, wuzuye kubaho kw'Imana, wuzuye umunezero, wuzuye kugubwa neza, wuzuye kwegera Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Abana b'Imana, murebe aho twaturutse, murebe ibihe bya mbere, murebe ibihe bya mbere, murebe urukundo rwa mbere, murebe uko twari tumeze hambere, murebe ubwitange twakoreshaga, murebe uburyo twakoraga amasengesho, murebe uburyo twakundanaga hagati yacu, murebe guhirimbana twagiraga. Kandi rimwe na rimwe hari igihe tutari ku rwego turiho uyu munsi, hari n'ibintu twaburaga mu buzima byo kudufasha bya buri munsi, ariko ibyo ntabwo twabihangaga amaso, ntitwanabyitagaho. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Ariko twahoraga dushishikaye dushaka Imana yacu. Amina. Ariko uko ibihe biza, Satani agenda twiba, tunyaga. Yesu ashimwe cyane. Mureba aho tugeze, umuntu aragira ubwo akabwitahira n'abavandimwe be bonyine, ibyo tugomba kubisengera bigakurwaho. Yesu ashimwe cyane. Nibuka ukuntu twagiraga ubukwe, ubukwe twagize bwa mbere mu muryango wacu, nubwo twagize bwa kabiri, ntabwo nzabwibagirwa. Amatorero yose yabaga yaje, bene data bose ba hano, abaniboyi, inshuti zacu, abashumba b'inshuti zacu, abo twabanye, abo twakoranye umurimo w'Imana mu kindi gihugu, bose bakaza, amabisi akabazana, tugafata amahoteli, tugafata amagesti yose, akuzuramo abashyitsi baje gutaha ubukwe. Yesu ashimwe. Bikaba ibiterane mubyibuka, na nyuma y'ubukwe ibiterane bigakomeza. Yesu ashimwe. Kandi Imana ikaduha ubushobozi bwo kubikora, kuko byaremaga n'ububyutse, ntabwo byaga ari ubukwe gusa, ahubwo habagamo n'umwuka mwiza, n'ubusabane, n'urukundo, abantu bagasangira, bakagubwa neza, amakorari akaririmba yose, amaworship akabyina, abantu bakarema intore zo kubyinira mugenzi wabo nubwo zitahasanzwe, bagahita bakora itorera ku kanya, ukabona ni ibintu byiza. Imana yacu igahabwa icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ni ukuri umuntu nawe wakoze ubukwe akumva arashyigikiwe, akareba abantu b'Imana baramugose, akareba bene data, akareba itorero, akumva nawe rwose agiye kurwubaka. Ariko uyu munsi ni ukuba uri aho ufite waba ufite marene ugashima Imana, hari n'igihe umushaka ukamubura. Hari n'igihe ubwira umuntu utazambere marene akakubwira ati nta mwanya mfite, reka ntarwarirayo korona. Wabwira undi uzambere para akakubwira ati mfite akazi kuri uwo munsi, ariko mu mutima avuga ati reka da, nta bintu byo kwipimisha, none bampima bagasanga ndwaye korona, imirimo yanjye igahagarara, ubwo akaba bivuyemo. Uzaba uhari se mu bukwe bwanjye mwene data ko nagira ngo uzantahire ubukwe? Muri iki gihe kugira ngo n'abantu bagutahire ubukwe, ufata nk'ibyumweru nka 2 cyangwa 3, uhamagara umuntu buri munsi umwibutsa uzantahire ubukwe, nyamuneka ntuzabure. Ugapfukama, wagira Imana ukabona ari 5. Harimo kwipimisha, kazabirebe nzagusubiza. Ibyo byose ni uburiganya bwa Shitani. Ariya mayeri ya Satani n'iriya mikorere yose n'ibyo bitero bye byose n'ukuntu yabigenje, tugomba gusenga bikavunagurwa, bikavanwaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibikorwa by'urukundo mu bana b'Imana bikagaruka, ibikorwa by'umunezero bikagaruka. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Ntabwo ushobora kubyumva ko hari ikintu cyabaye, ko hari ikintu cyibwe, ko hari ikintu cyavuyeho, ariko mwene data hari cyavuyeho. Yesu ashimwe. Hari cyavuyeho.
amina. Mwibuke ibiterane twagiraga abantu bakabohoka, buriya n'ibiterane bibamo amavuta. Itorero ridafite ibiterane ntabwo mbizi ukuntu bizakomera, ariko bigomba kugaruka mu izina rya Yesu. Imibatizo igomba kugaruka. Haleluya. Ariko ninde wemeranya nanjye ibyo bintu? Ushobora kuba utabireba, ariko ni hano ngo mbikwibutse. Yesu ashimwe. Biriya biterane twagiraga, tukagira n'abashyitsi. Yesu ashimwe cyane. Buriya n'abashyitsi nabo bafite amavuta yabo, niyo yaba adafite ijambo rirenze iryo dufite. Ariko niba abantu baravuga hari abashyitsi, no wundi utaherukaga kubona umwanya akavuga reka mushake byanze bikunze ngende n'ubwo abo bashyitsi, uwo nawe akaza agahemburwa. Yesu ashimwe cyane. Abahanzi bakaririmba ibintu ugasanga ubususuruke bwo mu nzu y'Imana bwongeye, ibicaniro byongeye, ibintu byongeye guhemburwa, ibintu byabaye bizima. Yesu ashimwe cyane. Amina. Dufite impamvu yo kugira ngo dukomeze amasengesho. Yesu ashimwe. Dufite impamvu yo kugira ngo dukomeze amasengesho. Haleluya. Haleluya. Ngo Dawidi arabakurikira paka bageraho. Nukurikira ibyawe uzabigeraho. Nukurikira ibyawe bizagaruka. Nukomeza gusenga buri kintu cyagiye cyose kizagaruka mu izina rya Yesu. Nukomeza gukurikira ugasenga, ugaterana, ukitanga, za mbaraga wahoranye, mwibuke imbaraga twahoranye, bene data ntitwirarire. Muribuka dukora amasengesho y'iminsi 60, muribuka dukora amasengesho y'iminsi 90, muribuka dukubita za Yeriko hasi, muribuka wumva amasengesho udashaka kandi arangira, wumva uva mu bwisi ujya mu bundi, wumva uzamurwa. Bamwe amasengesho bayabonemo ibitangaza, babona barubaka, bakora amakwe, ibikuta birahirima, za Yeriko zari zibari imbere zirahava. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi se nta Yeriko ikuri imbere nanone. Ushobora kuba wararenze ya Yeriko yacyagiye, ariko n'uyu munsi hari iyindi Yeriko nayo ikeneye gukubitwa hasi. Yesu ashimwe cyane. Wenda Yeriko yo kudashaka yaragiye, ariko Yeriko y'akazi nayo irahari. Akazi kameze nabi, ntabwo gafite. Niba unagafite nta musaruro gatanga. Niyo ni Yeriko nayo ikeneye gukubitwa hasi. Haleluya. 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 Imana yacu nishimwe cyane. Za Yeriko zakubiswe hasi, abantu ubuzima burahinduka, abantu amateka yabo arahinduka. Za Yeriko zakubiswe hasi. Muribuka imbaraga twakoreshaga hano dushakisha hano amafaranga miliyoni 220 ngahe kugira ngo aha hantu haba hacu, dusenga amanywa dusenga ijoro, kandi koko Imana ikabikora. Tugashaka amafaranga tukayabona, zari imbaraga zidasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Ariko uyu munsi buretse mu kanya hari icyo ndibubabwire, muraza kumenya yuko dukeneye gukurikira tukagaruza ziya mbaraga. Dukeneye no kugaruza imbaraga no mu buryo bwo gukorera Imana. Ni imbaraga dukoresha dukorera Imana, Satani ajya zidukuraho. Bwacya mu gitondo ukumva birimo kugenda nabi, ugatangira gusaba uruhushya, sindi buboneke, simeze neza, ndarwaye. Koko buryo umuntu abarwaye no mu mwuka bararwara. Ukaba mubaza turwaye iki, akakubwira ati simeze neza, ndiyumva nabi. Nta mutwe, nta malaria, nta nkorora, nta bicurane, ariko ararwaye. Umuntu w'imbere ararwaye, n'umuntu w'imbere ajya arwara. Siniteguye. Hari umuntu mvugishije mu gitondo maze nturajya gusenga, toya siniteguye. Ndamaze washaka kwitegura iki, nta myenda ufite? Ati nayo ntimeze neza, ntitamenya ko ari imyenda yo mu buryo bw'umwuka. Kuko ndabizi ko afite imyenda myinshi. Nta muntu wo muri Kigali udafite imyenda irenze 2. Yesu ashimwe. Haleluya. Kuko ndamuzi, ndabizi ko imyenda yifite n'inkweto n'ibindi byose.
ariko arambwira ati sinumva ntiteguye neza sindi busenge. Ese ni ikibazo ntabwo ufite itike ati gusa ndaho. Mitamenya ko umuntu w'imbere hari icyo Satani yamwambuye, hari imbaraga yamaze kumwambura. Hari igihe Satani akwambura imbaraga, bwacya mu gitondo ukumva urarwaye, bwakwira nijoro ukumva urarwaye, umuntu w'imbere yarwaye yatatswe. Niyo mpamvu tugomba guhaguruka tugasenga, tukambara imbaraga, tukagarura imbaraga zacu. Yesu ashimwe cyane. Tugahemburwa, tukongera gusubira kuri rwa rwego aho Satani adutinya, aho batureba akabona umuriro, aho tureba akabona ibishashi bimutwika, aho adatinyuka kutwegera, aho adatinyuka kuzana amagambo. Hari igihe ukubitwa n'amagambo, Satani akakohezaho amagambo akamera nk'imyambi y'umuriro, ukumva ucitse intege kabisa, umuntu w'imbere akarwara. Ariko hari urwego tugeramo, reka twongere tugarure za mbaraga nk'amagambo atagufata. Haleluya. Hari igihe ujya mu mbaraga, ukajya mu mbaraga z'umwuka, ukajya mu kubaho kw'Imana, ukajya mu kindi kirere aho udahura n'abanyamagambo, bakanagushaka bakanakubura. Yafata na telefone agiye kuguhamagara, telefone ikamucika ikikubita hasi kubera urwego uriho. Yesu ashimwe. Yaba afunguye telefone ngo ajye kukuvugisha, akayobera kuri za status z'abandi, agahera ku mafoto, ubwo akakwibagirwa. Ujye usenga uvuge ngo Mana, abo bampagurukira abantu na Satani banyibagirwe mu izina rya Yesu. Buriya iyo wambaye imbaraga zo gusenga, hari ibintu usengera bikaca kure. Hari ukuntu wambara imbaraga, hari ukuntu ujya mu kubaho kw'Imana, ibyakabaye biguca intege, ibyakabaye bigusubiza inyuma, bikayoyoka, bigaca iyindi nzira. Haleluya. Bigaca iyindi nzira, bigahura n'abandi. Bene data, reka twongere tugire iryo shyaka ryo kugarura kubaho kw'Imana muri twe, kugarura wa mwete na wa muhate na bwa bushake na bya bitekerezo byiza na ya mayerekwa meza na za nzozi nziza. Uzi ko Satani atwara n'inzozi. Warajya kuvugana n'Imana mu nzozi, ariko igihe kikagera ukajya urota ibizozi bidafutuka, bidasobanuka, ukarara uruha gusa, ukarara mu muruho. Waragiraga iyerekwa risukuye, rirongorotse, ritunganye, bikagenda. Kuko Satani yakwambuye umwanya wo gusabana n'Imana, yakwambuye umwanya wo gusenga. Ibitekerezo byawe yarabihabije, yabijyanye ahandi hantu. Yesu ashimwe. Erega umwuka we yakorana n'ibitekerezo. Iyo ibitekerezo byagiye byimutse bikajya ahandi hantu, mu yindi si, mu kindi gihugu, mu zindi gahunda, nta kuntu byongera kuba bifokasinze, ntabwo byakiriye rero. Amina. Umuntu w'imbere ntabwo aba cyakiriye rero, nubwo ni uburiganya bwa Satani. Ariko iyo wongeye ukajya ku murongo, ugasenga, ugashaka Imana, ugaturisha ibitekerezo, ukagira ibintu ucecekeje, ni ukuri urongera ugahuza n'umwuka wera, ukagaruza ibihe byiza byo kubana n'Imana, ukagaruza ibihe byiza byo gusabana n'Imana, ukagarura mu bihe byiza, ukagaruka mu bihe byiza. Twongere tugaruke, tubiharanire, nta rindi banga niryo. Amina. Urongera ugafatisha imbaraga z'amasengesho, urongera ugafatisha imbaraga zo kwizera. Ariko uzi neza yuko no kwizera bisaba imbaraga. Kwizera ni imbaraga. Haleluya. Kandi kwizera kuranga umuntu uri mu imbaraga. Yesu ashimwe. Umuntu uri mu imbaraga, kwizera aba afite, gutandukanye n'umuntu utari mu imbaraga. Umuntu ufite imbaraga z'Imana muri we, umuntu uhagaze mu mbaraga z'Imana, uhagaze mu kubaho kw'Imana, uburyo yizera, haba hari ibintu areba akabyatura nk'ubifataho, hari ibintu areba, haba hari ibintu akurura, kubera yuko ari mu kindi gihugu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Hari imigambi ikorerwa mu mitima y'abo ngabo bakoreshwa hirya no hino ku isi kugira ngo itorero ribe nabi, ricogore, ricike intege, risubire inyuma. Ariko dufite ububasha bwo gufata mbiri ibyo bitekerezwa mu mitima tukabikubita hasi. Dufite ububasha
bwo guhangana n'ibihanganye n'itorero rya Kristo, tukabigomorora, tukabyambura ubushobozi. Amina. Dufite ububasha bwo guhangana n'imitekerereze ya antikristo, irwanya Kristo, irwanya kumenya Imana, irwanya ubushobozi bw'Imana, irwanya imbaraga z'Imana. Iyo mitekerereze tukayihananura, tukayikubita hasi, tukayambura imbaraga, tukayambura ubushobozi, tukayambura urufunguzo. Abana b'Imana duhaguruke. Itorero ry'Imana ntabwo dusenga rimwe kandi si kabiri. Gusenga dukeneye ni uguhoraho. Gusenga dukeneye ubu ni uguhozaho, ni ugukurikira kugira ngo ugaruze. Senga isengesho ryo gukurikira, senga isengesho ryo gukurikira ni cyawe kigaruke. Umuhamagaro wawe wongere ufatishe, uhagararemo. Kubaho kw'Imana wongere kwiyumvamo. Ibyo utabona mu nzu y'Imana bigaruke. Yesu ashimwe cyane. Amina. Ibigambirirwa mu mitima, ibyo bikurwaho hakiri kare. Hari n'ibyo tubuza ntibitugereho, mwitegereza ngo tuzasenge byatugezeho. Yesu ashimwe cyane. Senga ubu, wirindira ko ubukene bukugeraho. Senga butarakugeraho, ubuyoyoke buce kure. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe cyane. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Komera Imana yacu amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya. Yikomera amashyi mu izina rya Yesu. Imana yacu ni ishimwe cyane. Imana ni nziza. Amina. Icyubahiro kibi cy'Imana. Numva nshaka kugira ngo dufate umwanya wo gusenga. Yesu ashimwe. Ntabwo ari ngombwa ngo tumare umwanya munini cyane, ahubwo reka umwanya dusiganye tuwusengeremo. Tuwusengeremo. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kureba umuntu ushaririye kandi ufite uburakari. Utarakariye abana b'abantu, ahubwo urakariye Satani. Urakariye Satani n'imikorere ye yose. Niba ibyo twagiye dusharinga tuganiraho ubyibuka, usengere. Sengera muri iryo jambo. Ibyo Satani yasahuye itorero byose turashaka kureba bigaruka. Amina. Bigaruka. Terane bigaruke. Kubaho kw'Imana kugaruke. Bitangaza bigaruke. Abantu bakire, indwara zikire, tangaza bikorwe. Abantu bagaruke mu nzu y'Imana bashime. Kisahimbaza. Niba hari nabi Imana ikorera ibitangaza bakicecekera, bongere babohoke, bagire umutima wo gushima Imana. Hari abantu Imana igirira neza batice, bakicecekera, bakituriza. Bongere bagire umutima wo gushima. Kuko aho gushima kutari ibitangaza birabura. Aho gushima kutari gukora kw'Imana kurabura. Kuko Imana niyo gushimwa. Amina. Ugomba kuvuga gukomera kw'Imana, ukavuga ibitangaza Imana yakoze kugira ngo n'abandi bizere iyo Mana yawe. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Yikomera amashyi, uhaguruka mu izina rya Yesu.